Abakunzi b'Intare Official mukomeze mugubwe neza, mugire impagarike n'ubugingo, mugire imana n'amafaranga, mbifurije gukomeza kugubwa neza. Muri aka kanya mbazaniye amakuru adasanzwe, ni amakuru y'uhagarariye Reserve Force, National Reserve Force mu Rwanda, aho yabwiraga FDLR n'abandi bose rwose kwitabira kugira ngo bataye. Ni ikiganiro cyangwa n'inama yabereye mu karere ka Rubavu, aho hari abayobozi bagiye batandukanye ndetse n'abavuga rikijyana ba hano mu ntara y'Iburengerazuba ndetse cyane cyane mu karere ka Rubavu. Havugiyemo byinshi, ndashaka kugira ngo buri wese abikurikirane kandi abyumve, nicyo nabashishikariza, ndetse kanabwira abo ngabo bakiri mu mitwe yitwaje intwaro bateganya kuzatera u Rwanda, babwira ati mushaka mwashyira umupira hasi ubundi mukayoboka inzira y'amahoro, kuko inzira y'intambara ntacyo bizabananira buretse ko muzahavunikira cyangwa mukakura imbwa yiruka. Yahavugiye byinshi, ni byinshi rwose byavugiwe. Ndashaka kugira ngo abakunzi b'Intare Official, abatwumva bari muri mashyamba ya Kongo n'abandi bose ahari aho muherereye, abari mu bihugu by'i Burayi, abari muri Amerika n'ahandi hagiye hatandukanye, mubyumve uzi ko afite umuntu we ukiwayawaya, ukijarajara muri ariya mashyamba ya Kongo, agerageze atahe, aze afatanye n'abandi kubaka igihugu kiwe. Aho taziranye yenda nuko ntabwo iyi mirimo imaze igihe kirekire, imazemo igihe kitari kinini, ariko hari benshi twabonanye, twarabasuye muri za districts y'Ubuhaca, zandi twabonanye n'inkeragutabara muri za districts zose, twaganiriye uburyo bwo kongera kuba integrated mu muryango nyarwanda. Icyo twabonye nubwo nyine amateka yagiye atuzanira, ariko twemera ko burya abanyarwanda barahinduka kandi bumva vuba, nubwo twose abakina ibisigisigi, ariko twizera yuko ejo ari heza ku banyarwanda bose, bazamuka. Kugira ngo rero mwumve neza uyu muryango mwajemo w'inkeragutabara, kuko iyo uvuye hakurya hariya ugaca muri rya shuri ryacu ritugarura mu Bunyarwanda, iyo winjiye mu gihugu tukwakira, twebwe twakira nk'inkeragutabara, uri ingabo kuko ufitanye isano nazo, nubwo warigeze kuyoba at some point. Iyo uje ariko turakwakira, ukongera ukaba umunyarwanda mwiza, ugafatanya n'abandi kubaka urwakubyaye. Rero kugira ngo mwunze neza, nyuma yo kuva mu mashyamba no gutangira ubuzima bwo kuba abanyarwanda mukajya no mu nkeragutabara, mugomba kumenya uburyo inkeragutabara zubatse. Inkeragutabara zubatse zishingiye kuri iriya tegeko mubona ryasinywe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, Commander in Chief His Excellency Afande Paul Kagame. Hariya rero barimo kutubwira yuko nyine uyu mutwe w'inkeragutabara ufite icyicaro cyawo gikuru i Kigali muri RDF Code Kimihurura. Hanyuma bakatubwira nyine imiterere n'ububasha bwa RDF. RDF iyi ngiyi ari naho inkeragutabara zibarizwa, igizwe n'imitwe ine. Hari ingabo zirwanira ku butaka, mu Cyongereza bazita Land Force, ziriya zirwanira ku butaka. Hari ingabo zirwanira mu kirere, zishinzwe no kurinda ikirere cy'u Rwanda, izo zitwa Air Force.
hari inkeragutabara, hari n'abashinzwe ubuzima bwacu nk'ingabo z'igihugu, ingabo z'u Rwanda. Aba rero bose buri cyiciro gifite umugaba wacyo. Ziriya zirwanira ku butaka zifite umugaba wazo yitwa Major General Afande Major General Vincent Nyakarundi. Ziriya zirwanira mu kirere zifite nazo umugaba wazo witwa Afande Jean-Jacques Mupenzi, Lieutenant General. Ziriya zitwa inkeragutabara zifite umugaba wazo witwa Afande Major General Alexis Kagame, arizo mubarizwamo, arizo tubarizwamo twese. Ziriya zishinzwe ubuzima, uriya mutwe ushinzwe ubuzima bwacu twese ari ingabo z'u Rwanda zose, uyoborwa na Afande Major General Ephraim Rurangwa, dogiteri mu muganga by profession. Zamuka hanyuma gakunya gatoya, iriya mitwe yose ifite umugaba w'ikirenga wiyobora, umugaba w'ikirenga ariwe Commander in Chief Afande His Excellency Paul Kagame. Ikagira umugaba wayo wazo zose, ariko utari w'ikirenga umugaba wazo zose, Afande Haji Mbaraka Muganga General Full General of the Stars enye umugewe ndikapetike kamwe Afande byakafite ebyiri, ubwo no kugenda bizamuka. Afande Muganga Haji Mbaraka afite enye. Yego. Imiterere muri structure y'inkeragutabara, active force. Hari amajwi y'ingabo nakuri y'inkeragutabara, iriya nayo hariya iyobowe muri headquarter, iyobowe na Afande Major General Alexis Kagame. Department zikorera muri etamajoro, buriya etamajoro y'inkeragutabara ifite support, ifite staff officers bari hariya bakorana n'umugabo w'inkeragutabara, babana muri etamajoro ikibihugu. Regions zikorera mu ntara zigize u Rwanda. Regions zingana n'uko intara z'u Rwanda zimeze. Intara z'u Rwanda abakiza mu kiri bashyashya ni eshanu. Dufite intara y'uburengerazuba igiye twicayemo, dufite intara y'amajyaruguru, dufite intara y'uburasirazuba, dufite intara y'amajyepfo, tukagira n'intara y'umujyi wa Kigali. Murabyumva neza kugira ngo mubimenye abatarejejemo neza, ariko tuzigorera kure. Regions rero, muri za regions ntabwo njya kuvuga abaziyobora, murandeba nanjye sibeje ahangaha mu ntara y'Uburengerazuba, ubwo hari n'abandi bari ahanjye cyane. Staff bashinzwe imirimo itandukanye mu ntara nabo barahari. Nk'ubu ngubu headquarter za, mugomba kubimenya, headquarter za Western Region ziba mu Kabiri mu kigo. Hari abantu rero bafasha gukora imirimo umunsi ku wundi, bafasha staff officers batandukanye. Buriya iyo uvuye ku ntara hari abitwa district reserve force commanders. Colonel Bayingana n'umwe muri bo, sibyo Bayingana? Uyobora district ya Rubavu twicaye, hari n'abandi bari mu district hirya no hino no mu gihugu cyose.
hari staff y'abashinzwe imbere journaliste, hari ba sector commanders. Muri buri murenge haba hari muri service witwa sector commander, ashinzwe guhuza ibikorwa by'inkeragutabara ku rwego rw'umurenge. Hakaba na ba sector commanders bari ku tugari, murabasungana nabo. Bagizwe n'abasezerewe mu ngabo z'u Rwanda. Asante nyakubahwa Pazo. Asante rero muri twarishimye. Hari abahungu bari baratahutse hariya muri za Mugeshi, sibyo bayiga. Basashe abaje kwihisha mu giturage niyo babifata. Icyo rero ni ikintu cyiza. Kandi bikomereza aho ngaho, ariko tunagaye abaturage bagicumbikira bakabacengeza, kuko nk'abo bahungu bafashwe babiri bagafatwa nanone no muri za visi nawe wari ubazi kubera ko yabanye nawe i Kongo, twashimiraga hari abaturage babahishe barishikira. Barabahishe baceceka, ni bibi. Abo twarabagaye kandi kugira ngo no mu buryo bw'amategeko hari uburyo bazahana, kuko ntabwo twabihurira, ntabwo wahishe umwanzi ngo babeshye. Ariko twakoze n'ikindi, twakoze inama nyakubahwa Chair Asante Commissioners igamije kubwira abaturage ko umuco mubi ni ugutema igiti wicaye mu mashami, aho ngaho umuturage afite imirima atuye atekanye, ntawamuhohotera, ariko akemera kuza kwica umuntu uzakora ibara. Ni bibi. Abadufasha rero gutanga amakuru mwarakoze, kandi inshingano yanyu kurinda u Rwanda, kwivana u Rwanda kugira ngo kwimana iki? Kwimana iki? Muzamure ijwi ry'umunsi. Kwimana iki? U Rwanda. By'amateka ibyahise ibyo ngibyo byarabaye, ariko tugomba kubaka u Rwanda rwiza aho abana bacu bazahurishije. Zamuka inshingano n'ibikorwa by'inkeragutabara. Ibyo tugiye kureba, umutwe w'inkeragutabara ugizwe n'abakora akazi k'umwuga, active force. Active force ubwo ni etamajoro iriya Asante Alex ayoboye, ibigizwe na active force ni regions zigizwe na active force. Iyo umanutse kuri za districts nabo ni active force. Wamanuka ku mirenge ku tugara Asante hari abarizazi. Aho barazimunga. Hanyuma nyine biriya byiciro nibyo bigize inkeragutabara, ariko hari na concept nziza ihari, kuko twebwe uko tugera gusaza dukurikira amaraso mashyashya. Amaraso mashyashya rero nyakubahwa Chair barimo kubaka active young service, abana batoya bari na giti, ni ukuvuga ngo aho bakenerwa bagera bagafasha bagenzi babo bibaye ngombwa. Abo ngabo nibo bita operation reserve bracket, urubyiruko rw'abarizazi. Hari ibyiciro bitandukanye mu byunze, buriya harimo professionals, harimo abaganga, harimo abarimu, harimo lawyers, harimo engineers, n'ibindi muri urubyiruko. Ariko harimo n'abana b'abasore batoya nk'amwe baba biteguye kuba bafasha bagenzi babo bibaye ngombwa. Inshingano zirakomeje. Abagize inkeragutabara bakora ibikorwa byinshi bitandukanye. Ubwo tugiye muri mission y'inkeragutabara. Mu byo bakora harimo kurinda umutekano umunsi ku wundi. Ubu ngubu nyakubahwa Chair Asante, dufite inkeragutabara zideploye ku nkiko z'u Rwanda zose
hari gapu bakavuga bati nyakubahwa muri Rubavu ufite bangahe niba ubivuga Kamanda muri Rubavu ufitemo bangahe abari ku nkiko 100 yego n'ahandi ni ubwoko guhera muri Nyabihu ukagera i Rusizi bakora neza rwose igikomeye muri byo bafite ubushake hagati 200 bariya baba bari mu bintu bitandukanye surveillance muri za training centers baba bari kandi nyakubahwa Sunday ahubwo batanga amakuru bari mu za service bavuga ibintu byose byabaye hari mu giturage kandi bagafatanya n'inzego muri gahunda zose za leta ukabona ni ibintu byiza ubwo nyine twavuga kurinda umutekano ukuntu bari ku nkiko ukuntu bari mu bikorwa bya leta bitandukanye n'ukuntu barinda training centers zitandukanye bagatanga n'amakuru umunsi ku wundi kandi bagatangira igihe twabibonye ko ari mu iterambere ry'igihugu umuntu ziregereza iterambere ry'igihugu biri tugiye kubona mu bwanyu inkeragutabara ziri mu bikorwa by'amajyambere bitandukanye mu gihugu mu kanya biriya nyine bakazamuka zirigeze zubaka amashuri n'amavuriro imihanda n'ibiraro amaterasi igihugu cyacu kimaze hejuru y'imisozi ihanamye no kurwanya izasaza ibiza iyo byaje tugira uruhare mu kubirwanya kubihagarika abasezerewe mu ngabo z'u Rwanda bakangurirwa ibi bikurikira babivuze umutekano w'igihugu nta mutekano n'ibyo mwamwuka murihuse kuko baba bazaza bakabishwanya gusa nanjye amakuru kugira amakuru ni ikintu gikomeye nta makuru ufite isi wakora iki ntacyo wakora ibyo ukora byose bishingira ku makuru ufite amakuru rero barayatanga akubaca kandi kubishwaza abagabo cyane baragerageza kwirinda gusubira mu mitwe ikintu gikomeye ntakibuze mu kanya buriya kubera nk'iyi ntara yacu ukuntu iteye ni ukuvuga proximité cyangwa ukuntu yegereye igihugu dukunda kugirana ibibazo n'ubu bitarashira iyi mirenge asanzwe murabizi iyi mirenge yose yegereye inkiko zacu na Kongo usanga hari tendencies cyangwa hari ibintu byo gushaka gusubira mu cyaro kubera impamvu zitandukanye impamvu ya mbere ni ingengabitekerezo ya jenoside haraza ariko ibyo bintu bamuye umushimashima mu mutwe ugasanga yasubiye yindi mu cyaro ariko hari n'abasizeyo ibikorwa kuko imyaka bamaze mu mashyamba ni myinshi ugasanga umuntu yaragarutse agafite akarima muri Rucuro afite umurima i Masisi afite agashyamba ahantu henshi mu Kongo afite ibikorwa bagasubirayo ariko nawe ngiye gusubirayo sindibona n'ikibazo ariko genda wabibwiye inzego zikuyobora genda wavuganye n'ubuyobozi bw'igihugu ubwo ndagiye usubiye i Masisi nasizeyo igikuyu nasizeyo isambu nasizeyo umuryango kuko rero se bene wabo ngiye kubasura ariko ugenda ufishane none agaruka uvuge ko wagarutse ugenda kubyumva ikintu gikomeye kwirinda gusubira mu mitwe cya mbere ni icyo ngicyo twirinde ingengabitekerezo kuko nyakubahwa ntabwo tugomba kwisasayizinga aha ngaha kuko turacyabona ibisigisi ntukibuze nk'umuntu arizirika ku ngengabitekerezo ya jenoside ntimumurike uretse kuraga abana bawe umurage mubi kuko udakunda igihugu cyawe
impamvu yo kwizirika kuri ibitekerezo bisenya ababifite rwose babizemo ntacyo bizabamarira. Iyo mugeze aha ngaha yabivuze nyakubahwa kera, yabivuze umuyobozi wa RORA, hari za opportunities nyinshi. Nyakubahwa kera banyakubahwa, nubwo mufite efforts nyinshi mukora, ariko natwe turabakometinga, turabafasha. Ubwo tubafasha nk'ubu ngubu kuri district level hari amakoperative, harimo inkeragutabara nyinshi kandi abaha akazi, gutanga akazi gatandukanye. Nk'ubu dusabye nk'urugero, duhereye nko mu nyanja muri Lake turimo kubashyira mu makoperative akorera mu Kivu. Ni idea nziza isapotinga namwe by'ukuri. Waza ku butaka hari amakoperative atandukanye, tuvuge nk'aha ngaha, iyo uvuye mu burobyi mu nyanja, iyo wambutse ugeze ku butaka, inaha ngaha hari ikintu cyitwa koperative z'inkondo z'amakawa, turimo kugerageza kubashyira muri izo koperative, kandi bamwe yazo baradufasha nyakubahwa kera. Nyakubahwa kera dushimire bamwe yazo baradufasha kera mu gushakira abahungu akazi, muri koperative y'umubyayi, koperative z'amakawa, koperative zo kurinda umutekano muri trading centers. Bamwe yazo baradufasha muri district zose, hari district nyinshi rero zisapotinga izanyu mu gushakira abahungu n'abakobwa imibereho, ubuzima, icyo dushinzwe. N'ubu ejo twari dufite inama hariya Rubavu, mbere niyo nama y'amayinite ariko iri ku mayinite, bashyizeho urubuga rwo kuturebera mayinite zose muri province. Noneho izo mayinite twe tuzazirinde, ariko icyo nabasabaga nazo bareba ubuzima bw'izo mayinite zitari ibigo, basaba bose babahemba neza kugira ngo mwe mutirete, kandi barabyemeye. So hari n'inshingano nyinshi rero zisapotinga izanyu. Icyiza kirimo gikomeye ni uko dufatanya n'abayobozi b'ibanze kandi barabimenya positive. Umuhungu rero atarabona akazi tuzagashaka kandi tukabona byanze bikunze. Bwana Humura kubifunga turakora tugana amakoperative kwiteza imbere, gufatanya n'abaturage mu bikorwa by'iterambere. Uturere bafite koperative mu mirenge, kandi icyiza kirimo izo koperative zo mu mirenge bavanze n'abaturage, kandi ziba amafaranga menshi pe menshi. Ibyo rero ni uburyo bwo gutera kwiteza imbere. Za conclusion rero niyo ibikorwa byakozwe n'inkeragutabara nibyo tugiye kureba. Ibikorwa bimaze gukorwa n'uyu mutwe w'inkeragutabara kuva tugiye kubinyura tuzamuka. Buriya hariya ni Tabagwe muri smart class, Tabagwe urabona yasanze yagiye kubitaha, sibyo nyakubahwa komishoni wa gatandatu tugiye kubitaha. Iriya ni Tabagwe Huza Health Center, zamuka. Tabagwe ni muri Nyagatare House mu karere ka Nyagatare. Hariya ni Busaza muri housing estate. Gahunda ya leta muri iki gihe ni uko
gukura abantu bafite mu kajagari bubakira amazu kandi ibikorwa bigiye gutabara zifatanyije n'abandi banyarwanda zamuka izo ni inyubako bagiye bagiramo uruhare zamuka harimo amashuri muri Nyabihu ruguru hariya zamuka iriya ni electronics and laboratory ishuri ry'indimi na za elegitoronike hariya ni mu turere z'amaseta ni inkunga buriya inyabuzima zagizemo uruhare mu kubaka kiriya kigo gikomeye kuriya. Hariya ni Karama IBP Modo nanone muri Nyagatare zamuka hariya ni Gatore ni muri Noza Forest muri Gakenke tukarere ka Gakenke ye naho izesese ye okay yes Karembure buriya Karembure hariya rwose kandi ni Kigali Kicukiro ye hariya ni Gataraga Gitagataga Meditation Center hariya gakilometero hariya birabisobanuye yuko nyine cyari ikigo kigorora abantu baba bayobye. Zamuka Gishuro naho ni Nyagatare naho ni amazu meza cyane hari Gishuro muri Nyagatare ariko si bari kuzuriya hariya baba bafashe isambu imwe gusa ariko bigira n'ibitego structure medical facilities hariya ni Gatumba nubwo bafashe isambu y'ahantu muri Nyagatare hariya ni Gatonde muri Northern Province. Zamuka ECD irerero ry'abana batoya bari batuye barazabize uruhare Rwabiharamba naho ndetse yo mu Burasirazuba hariya ni Muhanga hakurya ngaho mu ntara y'Amajyepfo hariya ni Nyabikenke Hospital Nyabikenke naho mu ntara y'Amajyepfo kugeza Siemens Production and Woodworth Rehabilitation turashaka dufite concept yo kuzorotera dufite n'abaturage ko buri nkeragutabara izatera ibiti byayo bibiri ikabyita ikabereka n'umwana wazo izabyara niba azamuka nk'imwe niba ayifite ntabwo uburyo w'ibirayi azamurage n'ibiti nawe azabirage uzamukomokaho kugira ngo tugire igikukiri green turatunza aha ni muzabire n'uruhare rwese hariya ni ubuhinzi green Gicumbi nyakubahwa commissioner Gatabazi green Gicumbi njyewe numva ko ntabwo muzabifite arakoze avana ndagira ngo buri icyo najya mu wundi rero nuko iriya mishinga mwabonye yubatswe ibikorwa remezo bikomeye cyane mu gihugu cyose. Ni imishinga yagiye itangwa na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Paul Kagame ariko ikubakwa igatunganywa na Reserve Force Nyiragutabara. Abenshi mu bubaka atari ukubakisha amaboko gusa ariko no gupatana bagakubona amafaranga menshi mujuvamo bakobura mujuvamo n'abandi bantu hirya no hino namwe nimutaha abazi ibyo kubaka bazinjira muri iyo mishinga atari kujya kubakisha amaboko ahubwo no gupatana ukabitangira bahera kuri guharura ikibanza gusiga ikibanza kubaka fondasiyo kuzamuka ibyiza hejuru ukabona amafaranga. Abenshi muri mwe bateye imbere ngira ngo murabazi batashye imbere yanyu muri abakoloneli abamajoro abakapiteni n'abandi bato bato
babona ibintu bikomeye cyane. Muzabona akazi ko ibikorwa nk'ibi ngibi mwerekana ibyarangiye, hari n'ibindi bihugu birimo gukorwa bizanataha mu kwezi kwa karindwi igihe cyo kwibohora, ndetse hari n'indi mishinga iri imbere igenda ihaburiza force mu buryo bwo kugira ngo abasezeranywe bavuye mu gisirikare babone imirimo yo gukora bafatanyije n'abasivili mu buryo bwo kugira ngo iyo community based partnership ikomeze itere imbere. Icyo yaramaje rero ku bijyanye n'umushinga wo muri Gicumbi, kuva n'umushinga munini cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika yahaye abaturage ba Gicumbi. Ni umushinga wubatse ibikorwa remezo bijyanye cyane cyane no kubungabunga no kurengera no kubungabunga ubutaka, harimo gukora amaterasi y'indinganire, harimo gutera amashyamba no kuyasazura, harimo ibikorwa byo kurinda igishanga cya Mulindi n'imisozi igikikije, harimo ibikorwa by'ubuhinzi, imbuto, gukora amafumbire, byose byagiye bijya mu mifuka y'abaturage mu buryo bw'iterambere, ku buryo uyu munsi muri Gicumbi ni umushinga umwe utazibagirana mu baturage ba Gicumbi. Bafashije guhinga icyayi ku misozi, bafasha gukora za pepiniyeri bahingamo icyayi, bafasha ku ruhande rumwe rw'abafite ubuhinzi bw'amakawa kubona ingemwe z'ikawa, ndetse banafasha mu guhugura abaturage mu buryo bwo kwibumbira mu makoperative. Banubaka n'amazu yubatswe mu buryo butangiza ibidukikije, yubatswe mu Kaniga, ndibakwa za Bungwe no muri Rubaya, hanyuma ndetse uyu munsi baracyakomeza